tugaruka inyuma nose abantu barakubona muri iyo shusho yo kuba uri umunyamideli abandi bakumenya icyo gihe wiyamamaza muri iryo rushanwa yari yateguwe n'iyo kampani y'itumanaho muri 2010 uranaritsinda wendi nose ari n'abari kukubona mu ndirimbo kutewe n'uko hari indirimbo wakoze tugiye tubizobwa kwa mu kanya gato kari imbere ubundi mfite ibasha no guha umwangavu yari umwana umeze ute mu by'ukuri yari umwana ndavuga okay ndavuga ko nari umwana kuva cyane nari umukozi guhera no mu rugo wanaga uruhande rwa mama ni njye yaramufashaga kenshi so na mama wanjye yandi bakavuga ati wowe uzamera nkanjye uzavamo umuntu nifuje kuba unabeho kurusha rero navuga ko nari umwana wakundaga gukora kuva kera no ku ishuri narakubaganaga nkunda kujya mu turu twinshi ariko nibaza ko navuga mu bwana bwanjye nakundaga gukina kujya natahaga nsa nabi naca inkweto ubwo ni umwana muto niho nabwo wenda gukubagana ntangiye gukura nakundaga kujya ku ishuri nabaga ndi mu tugurupe nigisha kubyina ndirimba ndi gukina teatre so nakoraga utuntu twinshi ntabwo nabaga nicaye hamwe bivuze ko ufite impano yo kubyina kuririmba no gukina teatre cyane rwose mfite impano nyinshi nanjye ndabara izindi zabaranye izindi wenda zisibyiza eshatu nari mbuze Thank you.
Get.